rero dore matirisi ngiye iyi rwose nzayikwirwaho n'amashuka mu kanya ngiye kuyazana cyakora ikintu ndi kubura mwana sha ni ibaga sha mundemere kabisa kuko imyenda yo nayitahanye mu karito sha ubu ngubu rwose ni kontorore pekina n'imwe materera na remeye rero mbabwire inshuti bakunzi bayaka inshuti bavandimwe abambonaga ngo yakamwana yasinze ngo yatashye ngo yirarira mu shyamba ngo yirara ku muferege uyu munsi ndabisezeye burundu kandi mu kanya gato ngiye kubereka geto yanjye mabuja yamfatiye inzu amereza ibikoresho byo mu nzu ko murabizi mabuja agiye kwisangira iwe muri leta agiye gusanga umugabo we muri leta zunze ubumwe za Amerika yavuze ati yaka twabanye neza ntago nagusiga nabi n'ukuntu twabanye yamaye ibikoresho byo mu nzu ubu mbonye inzu yanjye nisanzuraho na babandi banshakaga bakambura nimero yanjye ntabwo izongera kubura ubu mfite uburenganzira ahubwo mu minsi mike ndaba mfite umugore geto ngiye kuyitaka ko ndabizi abakobwa bahano iyo bageze muri geto irimo imitako geto ifite uburiri buryoshye sha umukobwa arakwamba sha niyo mpamvu ndi gushima Imana nyagasani Imana wandere uyu munsi uranyibutse kubona ngiye kwisanzura nkaba mu buzima bwanjye nihariye atari kuvuga ngo ndi gutaha kwa mabuja ndy'iby'ubuntu mba mu nzu y'ubuntu ubu ngiye kujya nikontorora amenye ko ukwezi kwashize ngomba kureba nyiri ibyondo nkamuha amafaranga ye nanasinyanye na nyiri ibyondo cyakora wagira icyamfasha unyoherereze n'agafuka k'akawunga mabuja w'ibyo yakoze yabikoze ebana yantangiriye fondasiyo ubu igisigaye nanjye ni ugukomeza mu kanya gato ngiye kubereka imbabura amasafuriya berekera amatera yamaye ebana kira kitu cyakora Mana nyagasani aleluya Mana kubona untangije ubuzima bwanjye nyine nyikontora atari bya bindi byo gufata iby'ubuntu byo mu mpunzi bya bintu byo kuvuga ngo ndataha kwa siya ngiye kurya ndataha kwa siya ngiye kujya kuryama ubu ngiye kwimanaginga myself so after few minutes I'm going to show you my ghetto none se yakamwana nk'umuntu uvuze amagambo menshi cyane asa nasingiza umutoni Rosine hari we twita Rosine Asia gira amagambo mubwira nk'umushimira ko turumva ibintu yagukoreye birarenze nawe ubwawe kubyakira byamunaniye ngewe mabuja ibintu yankoreye uretse nanjye nabo twabanaga buri wese atanze ubuhamya ibintu yagiye adusigira uburyo yagiye adupanira avuga ati bana banjye twarabanye ntago nabasiga gutya tukavurema nta n'undi mu mabuja kuri iyi si nzabona umeze nkagira amata mutoni Asiya ubwo hasi reka tumwifuriza urugo rwiza nk'abakunzi b'Urunana TV kandi ndabizi ngewe nagera no muri leta zunze ubumwe za Amerika azakomeza mfashe ko yambwiye yuko azajya mfasha no kwishyura inzu mu gihe ari state tuzatuvugana nyohereza amafaranga kandi rimwe nuko nanjye nshobora kumutangayo nango njye akanangayo ko murabizi mfite dosiye yo kujya United State mu kwa 11 mu kwa 11 nshobora kumutangayo nango we agasimbuka mbere yanjye ko afite y'umushiri ubwo abakunzi bawe basanzwe bazi ko hari imico myiza ugira imico mibi ugira badakunda bari basanzwe akenshi babona waraye mu gihuru ubwo wabamanikiramo ukabwira ati rwose ndakubwiye abari banziho imico yo kurara mu gihuru we yakamwana yabuze harana n'indaya ngo yayijyanye mu gihuru ubu ngiye kujya mura n'umubebe mujyani wanjye muri geto ebana piga ubugari turya ubugari niba ari akawunga turya akawunga ubundi twiryamire twikubite mu ishuka nta bintu byo nzambona umukobwa ngo mujyane mu gihuru cyangwa se ngo mujyane ngo inyuma y'inzu ngo tujye kwibeta bivuyemo burundu mabuja icyo yamfashije yamfatiye inzu amezi 6 none se yambwiye atazakomeza mfashe none se aka ko numva Asi ahagusize twagiraga ngagusize mu buryo bwo kuba hari icyo ugiye gukosora mu mibereho yawe mu buzima wabagamo bwa buri munsi ariko ndi kumva ibitekerezo byawe aka kanya nk'uko uri kubisangiza abanyarwanda ari uko ugiye gusigara urya abana
burya ntabwo ari ukurya abana, ntabwo nzabigira umwuga. Kurya abana ntabwo ari umwuga, nta nubwo ari njye urya abana njyenyine. Kuko nanabaryaga nabi, nkabarira mu gihuru k'agaturu kamwe ko mu ishyamba cyangwa se inyuma y'igikuta cyo ku nzu y'abandi. Ariko ubu kurya umwana bwo ntabwo nzabigira umwuga, ariko nzaba mfite aho mujyana twisanzure, atahe mu gitondo kubita 1000 cy'akamotatari. Mbese wijeje abakunzi bawe ko konti yawe ugiye gukora konti nk'umusore nk'abandi basore bose? Ikintu ngiye guhinduraho gusa ni ukumanaginga nkajya mvuga